Mubyo rero turi bugarukeho, reka turabanza duhere ku iyi nkuru, ariko turagenda tuza no ku bindi bigiye binyuranye mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Hari inkuru hano cyangwa se uretse ko n'ibisanzwe ndabona habonetse, hashobora kuboneka undi Dubai wa kabiri. Bafunze Dubai ariko burya ba Dubai hano mu Rwanda ni benshi. Abantu bitwa ngo ni ba rwiyemezamirimo bagiye bakubaka inzu z'abaturage, za nzu zigasigara zahindutse amanegeka. Bimwe Leta ivuga ngo ikibazo si amanegeka y'ubutaka, burya n'inzu ishobora kuba amanegeka. Hariho kugira ngo Leta ubwayo nayo yubakira abantu, yubakira amanegeka kandi izi ko burya n'inzu ari amanegeka. Ibi ngibi bihita bishimangira mu buryo budasubirwaho, kubera iki? Basenyera abaturage bavuga ngo bari mu manegeka, bubatse amanegeka kandi n'abibubakira amanegeka. Twizamukira no mu murenge wa Kinyaga, na ko wa Kinyababa, wa Kinyababa mu karere ka Burera. Twizamukire mu majyaruguru nyine, iyo uri kuva i Kigali ujya mu Ruhengeri uzamuka nyine Burera. Uko ngira ngo murayizi ni Ruhengeri, mu gice cya yari prefecture Ruhengeri yifatikanyije ubwo nizo za Musanze n'ibindi. Ni mu gice rero cy'amajyaruguru y'u Rwanda, ubu ni intara y'amajyaruguru. Burera ikaba ikora ku mupaka wa Uganda, ni mwe mu karere gakora ku mupaka wa Uganda. Ariko baravuga ko abaturage batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Shaga, baravuga ko batunguwe n'uko inzu batujwemo zatangiye gusenyuka zitaranamara imyaka ibiri bazitujwemo, bagasanga zarasondetswe ku buryo hatagize igikorwa ngo zisanwe, zasenyuka ari nyinshi. Ngaho mumbwire, ubuse koko Dubai iyo bavuga bati Dubai ubu Dubai arafunze kubera uburyo yubatse. Izi nzu rero ni Leta yazubakiye abaturage, irabatuza mu mudugudu w'icyitegererezo. Ati mugiye mu mudugudu w'icyitegererezo. Ariko burya hari ikintu namaze kwibonera njyewe. Iyo umuturage yubakiye, ari we wiyubakiye wakurikiye ibikorwa bye, nta muturage burya inzu ipfa gusaduka cyangwa igire gute, aho ngo biba ari imyaku cyangwa ari ikiza kuko gikomeye. Ariko iki si ikiza, ahubwo ni icyerekana yuko inzu zubatse zubatswe zisondetse. Namwe muragenda mureba neza izi nzu, ukuntu izi nzu zimeze, nta sima na cyahari koko. Ni ugufata icyondo ukarembyaho agasima, ubundi ukirira amafaranga. Amafaranga Leta araribwa. Ni babandi kubaka umuhanda, wajya kubona ukabona umuhanda ngo pa tangiye kukagira ngo ni sima basizemo. Aha ni Burera mu majyaruguru y'u Rwanda. Uyu se nawe ni Dubai. Iyo bababwira bati ba Dubai ni benshi, kandi urebe iyi nzu iri i Kigali bitangiye kumera gutya, urebe izi nzu z'abaturage ziri gusenywa i Kigali cyangwa zasenywa, zimaze imyaka n'imyaniko, zimaze igihe kinini, ntabwo bigeze babona isaduka igira ikibazo. Ariko ngo ni mbi, ngo nayo none kubera iki mwanga amanegeka? Kuki mwanga amanegeka? Mwarangiza kwanga amanegeka mukubakira abaturage amanegeka. Abakoze ibi ngibi ndumva ubwo ngubwo ibyo birabareba, barabizi ibintu biri mu Rwanda si biri kuba umuntu uza gusa. Hano ndabona iyo nkuru niyo page ya Facebook ya TV One Rwanda, ku itariki 20 z'ukwezi kwa nako ni 19 z'ukwezi kwa 10 2023. Hano rero bakomeza bamwe mu bayoboke b'itorero rya ADPR paruwasi ya Murehe iri mu murenge wa Muyumbu ho mu karere ka Rwamagana, ntibavuga rumwe n'ubuyobozi bukuru bw'iri torero ku mikoreshereze y'amafaranga yatanzwe nk'ingurane ku rusengero bari bafite bubatse. Nta nkunga n'imwe itorero ribahaye ribateye. Abaturage rero biyubakiye urusengero bararingiza, urumva ko n'ubuyobozi bw'iri torero bikoreshereze y'amafaranga yatanzwe nk'ingurane, babaye ingurane ariko rusenya amafaranga bayakubita iposhi. Ubu yani muri ADPR cyangwa se barayariye ntiwamenya. Ntibavuga rumwe rero hano abaturage, ibyo bari kuvuga ntabwo ibyabo byose. Tubaguriye n'amafaranga arahanaha, ni umukoresha ukoresha umushoboye, murabe ukuntu mwakubaka
tunyige cyo kwasohora naho mfite aho mwicara tuhamye neza ko amafaranga ahubwo bashobora kuba bagiye kujya gute kwikoreshereza muri business zabo ibyo bivuze ngo abayoboke baragwa hano rero ni ku muyumbu ku muyumbu imeze neza ariko izacu zitangiye gusenyuka nahangiritse nibaze ngo bahasane bakatubwira ngo bazubatse ntarazimurika tukibaza ko tuzirimo batarazimuritse kandi zikaba zisenyuka zizasanwa gute mvurira kubitaho bikamanuka ujye urareba hirya n'urasanga harimo ibintu byatashe tashe kubera ko nta gishobora cyagiyeho none ngo bahomere rimwe none bise bigende ibintu bikomere ni mukanya hano rero urumva niba abaturage bamwe bati twariri urusengero abandi niba basobanuraga bati ngo iyo nzu ngo ntiziramurikwa imyaka itanu imyaka ibiri bayibamo neza bayibayemo gute bataramurikirwa inzu urumva ko rero hano bavuga nanone ko bamwe mu baturage bo mu murenge wa Muhama wo mu karere ka Kirehe bahangayikishijwe n'abagabo bakomeje kwiyahura biturutse ku ihohoterwa bakorerwa n'abo bashakanye urumva ihohoterwa rikomeye ariyo ndagira ngo mumpe komantere hano igenera kuzakigarukaho no mu Rwanda numvise ngo abaye ikintu ngo bitango cy'abafeministe abafeministe ni mumbwe ni bantu ki numvise ngo niba ari abarengera abagore bagiye ho kuri hetegeko ku muye gazeti ryari ko ntigeze mbona intuza ntuza ni bimwe n'abantu bateranye nka bimwe abakono bakoraga bati dutora abaduhagarire cyangwa iki byagenze bite none se ko mbona abantu bahohoterwa mu nzego zose niba mu Rwanda bavuga ubundi iyo mbigarutseho bati leta y'u Rwanda irebera abantu bose ukumva none hari abandi bantu ngo bagiye kurebera igice kimwe kandi ibyo ngibyo numvise babirwanya ariko nanone tugarutse no kwabo kuki batarebera abagore bose abadamu bose bahohoterwa n'iki noneho ngo banagire n'ubwo butwari banarebe n'aba bagabo bahohotera abagabo uretse ko ari ukucyumva gutya ngo ibintu by'abafeministe ngo bibaho ko ntisindanabona ni gazeti byasohotsemo cyangwa umuntu amenye amategeko yabo uko bimeze mu Murenge wa Gacaca mu Karere ka Musanze hari abaturage bafunzwe abandi barahunga bazira gutaburura inka yagira inka yari yipfishije bakayirya bamwe rero bakavuga ko ibyaba abaturage bakoze babitewe n'inzara aha ni muri Gacaca ati rero abaturage ibyo bakoze babitewe n'inzara bajya kwitaburura inka nkabyo kuva na kera nabonye ari ibintu byari bimenyerewe niba kwa sogokuru sogokuru yigeze gutanga inka ye niyayo ayigurana urumasa rwiza rwari urumasa rwiza cyane rugeze mu rugo rurapfa rupfuye baracukura bararutaba icyo gihe hari abantu bakundaga inyama cyane baragiye baratabura bayitaburuye inka rwose abantu baragenda barasanga inka bayitaburuye mu gitondo ntane umva bayi cyane kandi veterineri icyo gihe yari yaje arapima aravuga ati mushyi muhambi inka irarwaye barayiriye inka baririra bate bahaho n'abandi baragenda bayikajya abantu babuze ati ni kanaka wayiriye turabizi ukuntu umukunzi we w'inyama ntibyarangiye se nta nicyo bana baye n'ubu baracyana ariho mbona ari ni basaza ariko bona bakomeye impumbi rero zicumbikiwe mu nkambi ya Mahama iherereye mu karere ka Kirehe ziravuga ko zagiye zishyirwa mu byiciro bitandukanye ku buryo hari abadahabwa inkunga kandi nta bundi bushobozi bafite ngaho ibaze impunzi zashyizwe mu byiciro ziri mu nkambi ya Mahama zishyirwa mu byiciro ku buryo ngo hari izihabwa inkunga n'izidahabwa inkunga zagiye muri zabaye abanyarwanda none se nge nibaza ibintu by'impunzi ko ari impunzi zizava bavuga zizava muntu za mu Bwongereza hakaba ari izindi mpunzi ziri mu Rwanda ziri kuvuga ko inzara igiye kuba batsinda kubera ko babashyize mu byiciro bakaba ubuzima bwabo buri mu kaga ibi ngibi byo byaba bisobanuye iki ntabwo nari nzi ko impunzi iyo zigeze mu gihugu hashisere izitaho zikabaho neza zikamererwa neza kandi ibintu bikagenda neza none ibyo byabo byaba bimeze bite hariya imahama niba ari hehe hashize ntabwo yita kuri bose mu gihe rero abarema isoko ry'amatungo riri mu murenge wa Ruhango ho mu karere ka Ruhango bamaze igihe binubira ko basoreshwa bana batagurishije abandi bakemererwa kwinjiza amatungo baciwe amafaranga meya wa karere yabwiye umukozi ushinzwe ubworozi ko
niyongera kumva akavuyo nkako bazabonana ngawumwe. Ibi bintu se n'ubwa mbere bivuzwe. Ibi bintu nago byagombye kwamaganwa na meya. Ibi bintu ni itegeko ryagombye gushyirwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro ndetse na leta ikagishimangira. Guhera kuri Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu. Guhera kuri presidence. Ibi bintu ngembye mvuga ko ari ubujura kandi koko na meya ni yavuga ati tuzabonana. Ni ibi bintu n'ukwiba abantu. Winjiza inkoko muri munuza mu isoko ryayo. Byazo. Ukinjiza inka. Ukinjiza ihene. Itungo winjiza. Mu kuryinjiza. Kwinjiza bakuca umusoro. Baragusoresha. Ibi bintu subwa mbere tubivuze guhera kera abaturage baradutakiye. Wamara kwinjira mugezemo uko bikugendekera urabizi. Iyo ugezemo uko bikugendekera urabizi. Ugeramo bati zana amafaranga y'umusoro. Itungo wajyanyemo ukabura barigura. Ukaricyura. Ukazarigura bakagumwa ku buryo ushobora kuzamara imyaka urizana ukazashiduka amafaranga yitangiye umusoro urigurishije ugasanga rihwanye na wa mu ya misoro wagiye utanga ku muntu asorera ikintu cyagurishijwe ubundi asorera ikintu kitaragurirwa usorera ikintu kitaragurwa uretse ko ari n'umatungo ngiye mbona adakwiye nko gusora. Ndumva nk'ibintu bigenaye n'udutungo dutoya uduhene n'udukimbona turi atuntu tubari dutoya n'umuturage akazanye ngo yikenure. Ibi ngibi rero biteye ikibazo. Ahangangira ngo twahavuzeho ni kuri page. Ni nk'abariya bagura amatelefoni bakanacuruza amatelefoni ya okazio nyabugogo. Ukinjira mu nzu bakoreramo bahita bakwaka telefoni bakayikuramo simukadi n'urugi. Wabura n'umuguzi ukishyura igihumbi kandi utagurishije nta n'uwakugeretse hano rero nabagira abarenganijwe se bazahabwa ubutabera cyangwa nicyo bari bakwiye. Ibi bira ahantu hose umve ko bira ahantu hose ribyo bavuga navuze neze ni commentaire muzasure page ya Facebook ya TV1. Hano hari Janvier neza aravuga ariko ibintu byadutse mu gihugu byazanywe nande ni leta cyangwa ni Rwanda Revenue Authority. Ibi ntibyari bikwiye no kunyunyuza rubanda pe gusora utagurishije hoya Rwanda Revenue Authority ariko aho bashyize ngo ibi ngibi ni ibintu bisanzwe ibi ni leta nyine no se Rwanda Revenue Authority ni ubutegetsi bw'u Rwanda nubwo hari abashinzwe imisoro n'amahoro ariko hari ababa babishinzwe ibyo ngibyo baba muture cyangwa se biki ibyo ngibyo se none se si ubutegetsi nyine. Ntabwo wakwibaza ngo ninde kuko atari umuturage ku giti cye. Turabirambiwe ni gute wasora utagurishije ubwo se ushinzwe amatungo veterineri niwe bireba cyangwa ni ab'imisoro. Ni ukwijijisha ubwo se yahavuye atamubonye ngo bakeburane. Hano rero nyine abaturage bati ibi ngibi ni ukujijisha ari ibintu yabona yahagombye kuba yarabona. Mu karere ka Burera hari abaturage rero bahungutse bavuye muri Uganda mu bihe bitandukanye bavuga ko bari kwamburwa amasambu na bagenzi babo basigaye mu Rwanda bikaba biri gukurura amakimbirane akomeye mu miryango ashobora gutuma bamwe bahasiga ubuzima. Birimo bizaba ikibazo. Aba ikibazo ari abantu ari nk'amasambu cyangwa se nk'abantu bazi ko umuntu yapfuye kubera ko abantu nyarwanda bagiye kure akaba rwose yari afite nk'isambu cyangwa inzu yarayita yarigendeye ubu ngubu umuntu akaba yarayifatiye akigurishiza cyangwa ikabiguzwe mu buryo bwinshi. Cyangwa aragiye kugurwa mu buryo bw'amanyanga n'iki ejo bundi ukazajya kubona ukabona umuntu araje nkajya mbona imiryango inaza yari nagiye no muri 59 ukabona umuntu araje nta wari uzi ko yari ariho. Ibi biri ahantu ibi ni ibibazo biri ahantu henshi kandi njya mvuga nti ibibazo by'ubutaka bishobora kuzaba ibintu bikomeye. Hano rero bavuga ko abatuye mu kagari ka Kanazi mu murenge wa Nyamata mu karere ka Bugesera bahangayikishijwe n'icyobo cyacukuwe n'abashakaga imari bikekwa ko yatabwe mu butaka n'abazungu bagasiga batagisitabye cyangwa se ngo bakizitire none abana bakaba bari kujyamo kogamo bamwe hoya bino se bibahagumye kuba ari ibintu bagize
bazitiye cyangwa se bakabitaba nabo ibi ngibi byagombye no kugeranga Musanze rero ngo mu murenge wa Kinigi abaturage batatu bo mu kagari kamwe kanyabibona baravuga ko kwiyahurira umunsi umwe bakoresheje umuti wa kiyoda aho babiri muri bo bahise bapfa batatu kwiyahura ibise byatewe n'iki kugira ngo abantu batatu ubuzima ntibworoshye tayari Musanze ikabigiye gusimbura Ruhango mu bijyanye no kwiyahura ndetse no kwicana government must solve this issue of hunger bikomeje rero kugorana hanze aha hakavugwa se ko ari iki kirimo kubatera uko kwiyahura ni imibereho iri hano hanze udafite kwihangana wafata nk'iyo myanzuruga nayo itari myiza namba ese ni gute utakiyahura nyuma yo kugusezeranya nibaguhe naho werekeza ufite umuryango abaturage bafashe umwanzuro usibye ko usibye kubeshya nagende mu magenda nange ndi mu bagenda hanze aha bikomeje kugorana kubera akazi kabuze abana ko ari umwana muto uvuga ibi alaya kibaru yisi ese mwagiye mwandika neza erega imibereho isigaye igoye abantu niyo mpamvu hano urabona ko abantu bose komantere ni imibereho n'imibereho urumva kugira abantu batatu bafata icyemezo cyo kwiyahurira rimwe kubera iki abo ni bake inkuru nkizo banyamakuru muraje muzibone ku bwinshi muzandika mpaka magayana ati mu bihe yavuze ati niba ari ibi bihe kuko ari ibi bihe turimo kuko mbona ibihe abanyarwanda turimo kuko nigeze nasomye akantu ka magana ati mu bihe ibi n'ibi hazaho ibihe byo kwiyahura abanyarwanda biyahure iki n'ibiki niba ari inzozi za magana ziri gusohora niba ari ibiki ntumbaze uko ibi bintu twabigereranya kuko urabona ko birenze iyi nkuru y'Umusanze iteye akababaro kwiyahura abishwe ubukome n'ibiki n'ibiki ntumbaze magana ngira ngo abamuzi baramuzi bazi amateka ye bazi akabimbura ke n'urujyano shinga mbega baramuzi ibyo yagiye hanura bimwe byagiye binaba abantu bakavuga bati bingi bimeze gutya burya ubuhanuzi akenshi buba abantu bapinga ndetse n'umuhanuzi akanafungwa cyangwa se akanicwa kuko magana nayo byarangiye ngo guye mu buroko kubera ko hari ibyo yavugaga babona bitari kubashima bitari gushimisha abamufunze ariko burya iyo bibaye nyuma cyangwa se ukabibona mu maso yawe bigiye kukubaho burya uravuga ngo iyo nza kubimenya nibura mba naragize gute mba narakoze iki ngiki abantu rero njya nkunda kubwira abanyarwanda cyangwa se abakunzi babo mujye mwirinda gukora bya kintu ngo iyo mbimenya iyo mbyemera plutôt kuko barabibwiwe abantu benshi rero kw'iki gihe bazira kutumva cyangwa se kutagira gute umuntu akaza tuyungu yarambeshya ubwo hagombye kureba ese ibyo ari kumbwira birahuzaho ko nabyo ariko nta kwihagararaho magana yavuze ubuhanuzi bwinshi cyane ariko ibihe turimo inzara gahiri n'agahinda inzara iriho ubu ngubu ntekereza ko iri gukoma kugezaho igihugu cy'u Rwanda kiba igihugu cya gatatu ku isi cyavuzwe ku isi ko kiri mu bihugu bya igihugu cya gatatu kiriho izamuka ry'ibiciro rikabije igihugu cya gatatu ku isi gifite izamuka ry'ibiciro ngombwa ukuntu igihugu kigira wumve n'ahantu abantu dupfiriye dushize kugira ngo igihugu kigira izamuka ry'ibiciro gifite abashomeri benshi abaturage ntabyo kurya bafite ngaho mbwira iryo zamuka ry'ibiciro ibiciro bidafite amafaranga ibyo biragenda bita abantu barabaho gute uyu mwana yavuze ati nanjye hari ukomaze mukanya ati nanjye amaherezo murambura kuko ubushomeri buraha ubushomeri buvuze ko nta kintu cyo gukora nta mafaranga ufite none izi nutabona amafaranga kandi ibiciro bizamuka ku isoko bizagenda bite rero abakozi se ibiciro biri kubakubyikuba kubimishara biri kubakuba hano dufite ikibazo kizamuka ry'ibiciro tukagira n'ikibazo cy'uko nta mafaranga ari mu baturage ibyo turabimanaginga gute turabihera hehe banyarwanda inyarwanda kazi ko nicyo bita gukubitirwa hareba inzega ntago byoroshye sinzi nibi bihe tubihuza n'ibyo magayane yavuze wenda cyangwa se ari ibindi ubwo tuzabimenya.
tuzabimenya tuzabimenya uko ibintu bimeze kuki rero mbona ko bambara nyira bakiga cyangwa mugoro toga biterwa n'iki naho kwiyahura byo n'iby'intwari nange mbishoboye nagenda ni munganyi mana Sylvain Rayon ni kiyoda se cyangwa ni kiyoda ni kiyoda cyangwa ni tiyoda munyibutse kuko nibuka ko banjyaga bantuma uyu muto yagenda batazajya kufata nawe ihangane barazira iki nk'uko umwe asiga yonyira bo ku mantere hano ndozangana abantu benshi bo byabayobeye ndabona abantu bacanye igishito bababaye bamwe bate mpungenge n'icyobo hari abacuruzi binubira gusoreshwa ibingibi ndabona ari tujura ari bigarukaho angaha mu gihe mu karere ka Rulindo mu murenge wa Base ubuyobozi bwa rifunze rizira guteza umwanda abaturage rirateretse n'umugezi wa Base abariganaga baravuga ko bikomeje kubatera igihombo dore ko ni iriki sibagiro ariho bagurishaga amatungo yabo abandi bakaba babura aho bagurira inyama hano ni ibagiro bafunze ngo ryatezaga ntuza kaduruvayo n'ubukene. Bo ibi rero nibyo twireberaga amakuru ari hano iwacu mu Rwanda twabonaga hano ku ipaje ya TV One ibinyamakuru bigenda hirya no hino ariko nuko tuba tugenda dukonfirma tureba ibigiye bihari hari umwana disi nanone uri kuvugwa hano cyane ngo bari iyi mwanya nanone ngo wagomba kunda ndabona umenya bayo wa kabiri hari hari hano rwose yagombaga kujya muri Bayern Munich yatoranyijwe ashiduka miru mwana w'imfubyi ari ku bantu ariko bakavuga bati uyu mwana bamuri uyu mwanya ari kubaza umuntu urya karya n'umwana n'umwanya w'imfubyi ariko mujya mwubaka ngo mumenye imfubyi n'abapfakazi kuko batishoboye ni benshi bose bakeneye inkunga yawe wangiza ngo wabahaye inkunga ubukabarya ntago mvuze kubarya byo kubahekenya mugani wabona uvuga ati muzane muhekenye ahubwo ni ukumurya umwanya ugafata umwanya w'imfubyi ukawurya koko kose ibi bintu biteye ishozi biteye ikibazo biteye mbega igisebo ni igisebo gikomeye cyane ku buryo utagombye gufata gukora umwana w'imfubyi kuriya ku buryo umurya umwanya we rwose niba uko ibi bintu byarabaye byakwiriye gusuzumwa mu rwego rwo hejuru abana bakorewe biriya bakarenganurwa sibyo bakarenganurwa mu buryo bugaragara naho ibintu byo kuvuga ngo wariye umwanya w'umwana birababaje cyane ibi bintu ngira ngo uretse ko niba Imana ivuga ngo mumenye imfubyi mumenye abakene hatishoboye nibiki ahubwo ukareba icyubahiro ufite ni nkashatse mwashoboye ibyo bifaranga ze mukabajyana mu mashuri akomeye yandi kuba wakoze ibyo ngibyo abanakomeye ariko ndumva babaye umwana wa kabiri bitera tugaruka ku inkuru ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho Patrick Muyaya aho Kongo bavuga bati twashyize imbere amahoro nta ntambara dushaka ariko abakongomani benshi bifuza ko twarwana n'u Rwanda kandi muri UN nabo bakagaruka bavuga bati amaherezo Kongo n'u Rwanda urabona ko babijyana muri kontekst avuga ati uyu mwuka mubi cyangwa se ibibazo biri hagati yaho n'u Rwanda bishobora kuzagarika ingogo ntawamenya iyo ngogo n'ibizaba biri mu Rwanda cyangwa se iri muri Kongo ntawamenya ariko ari naho turi buze kwibaza cyane Kongo uko intambara ya Kongo n'u Rwanda ihagaze tukareba tutese iyo ngogo bareba nuko bavuga bati Kongo ishobora koko kurwana inkundura bikagenda bicya u Rwanda rushobora kuzagenda burya bikamera nka Israel na Palestina bizaje amaherezo kuko urabona ko muri hagati ya Israel na Palestina uyu minsi urabona ko ibintu bitoroshye intambara yibaye rero byanze bikunze ibibazo biba ku baturage bikaba kubayirwana n'abandi n'abandi na rero mu Rwanda none baravuga bati ibibazo mu Rwanda bimeze nabi kugeza ubwo igihugu cy'u Rwanda ari cya gatatu ku isi mu bihugu biri kuzamuka arimo izamuka ry'ibiciro ariho izamuka ry'ibiciro rero bisa kuvuga yuko hariho nibura ry'ibiryo
kuburyo iki kintu nako cyazamuka gihari urumva rero ibyo ngo ibi byose hari n'ibindi n'ibindi muteganyirijwe mu iki kiganiro reka tugendane bakunzi bacu bakunzi b'urugo rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongeye kubasuhuza aho muri hose mukomere cyane abari mu Rwanda hirya no hino mu Rwanda mukomere ndetse nari ku isi abanyarwanda muri yo nabandi bakurikira ururimi rw'ikinyarwanda mwese mukomere cyane turagaruka rero mu biganiro byacu tukunda kuganira cyane tungurana ibitekerezo kandi n'abadukurikira muri commentaire turabakurikira mwese mwese mukomere cyane babemba mudukurikira mukomere cyane inshuti zacu ziri hirya no hino ku isi ba Brigitte ba Bia bandi mwese mukora commentaire ku biganiro byacu mwese tubakurikira umunota ku munota tubabwire tuti rero nako twabirengagiza kuko vraiment turabakunda cyane ba Marie Guillaume niba ari Guillaume ni Guillaume hari mwese turabakurikira cyane mukomere cyane hano ndagira ngo mbabwire yuko mwese tuba turi kumwe baba hati atufite image nziza kabisa felicitation hati ha rwose komera cyane bahati nawe turagushima cyane dukurikira nabandi mwese mwese muri hirya no hino tutakwirwa tugaruka ari nundi hano wavuze ati mwizerwa libre imira gukorera dossier ati ntarahantu nakandagiye amakuru rago na avuga nti ibyo ari byose wasanguye afite ariko nayo nikomere nayubwiri mu kazi ariko Imana niyige na byose kandi Imana yaturemye ni nayo dushyize hano ku isi kubera impamvu runaka hari icyo twaje gukora njye mbibabwira ntabwo duterwa ubwoba nuko wenda ibibazo biba cyangwa se iki ku isi ngira ngo ari ugukurikira guhohotera wese nawe burya nawe Imana ibimukurikira uko byagenda kose burya umuntu akubagara none nawe Imana imwogura undi byose ibyo ngibyo bibaho kandi ngira ngo mu Rwanda mbabwize ukuri ikintu mutari muzi mwese muri kubona iyo mbabwira nantu hari akarengane ibiba byose biraba bizaba ku mutunzi wawe bizaba ku mukene bizaba ku mukire bizaba ku mukene bizaba ku mukumbi bizaba no kuntama nubwa mbere mbibabwira sinange wibabwiye ni bibiri bibabwira ntamago muri kubona abanyamakuru b'intore se bari bagiye bajyanye munuza mu nzererezi ntabwo mwabonye bangoboka bagiye kunenga imikorere y'uturere bakabajyana mu nzererezi ntibaje bavuga ukuntu bameze ba Jean Paul abangaba si intore nabandi ariko nubwo yavamo ariko abayagezemo nuko rero uko byagenda kose burya ikizimano kuvuga ukuri kandi ukuri kwavugwa n'abari muri opposition nubwo rega muri opposition baratwahagarara ndakubwiza ukuri kubera igihugu kirimo akarengane nago muri kamere ya muntu mba mbigire uko turemye uko abantu turemye cyangwa so mu miteri y'abantu burya hajemo niho umuntu atandukana n'inyamaso gakantu ka kimuntu ari giye kaza ukareba ikintu kikakubabaza ahantu ro hari akarengane kubabara nicyo kibazo ahubwo nukumera nka babakobwa bamwe bazaga bati imboga zizamuka zigere kuri 200 mumwenyure museke ikintu iki kizamuka kihende museke ntago rero mwahora museke aragiye ugera burya baravuga ngo nguriwe numubo kuzuru arishimo sinzi uko bavuga mu gifaransa ariko ndumva nawo uba mu mugani ntago rero wagira akabazo ngo ureke kuburyo byo nzi kuzari yo umuntu hari igihe yikora muzuru kandi uzibivamo kubera ko ariwe mwakantu agakoza mu rutoki abantu batidore yikora muzuru kandi nuko abahakuriye ibyo rero babwiza uko bizagenda kose nubwo opposition irwanya na FPR itabiharetse kwitazabura igihe cyose zahoraho ariko na FPR nayo yikereyamo opposition igihe cyose kubera ko abantu bose ntibazemera kubaho uko byagenda kose hano nabashuje mwese ba mama Kensane mwese mbinonyoso 775 ribu niba yano navuga kubyerekeranye na ribu navuga ukuntu umuntu bafunze umuntu hano ngo yatutse mu misi ndi kuvuga nti akubereke abo muri opposition bo ntari ntibajya bababona nagaruka ku muntu wagiye akandagaza umubyeyi wanje yitwaje ngiyewe umwana rwose w'imyaka ingahe
umubyeyi wanjye akubye imyaka nk'ine ahari cyangwa se itatu name akubye inshuro nka kangahe umwana urebye igihe yagiye kumuvugaho rwose nahise mvuga nti kuvuga ibintu nk'ibi witwaje FPR ibingibi ni reputation ibyo tuvuga tuti kera icyiza nuko ibi bivugwa kera baravuga ngo la parole s'envole les écrits restent ariko byose bisigaye bibikwa kera waravugaga bikaguruka ariko uravuga bikabikwa ibintu bikabikwa ahantu kure cyane amateka ibitabo bizandika byinshi bizandika biti dore ukuntu umuntu yo wavugaga umuntu wo muri FPR nakana gato bakwirukankaga ariko bakaba abashyigikiye FPR bakaza bakandagaza abantu bitwaje ko bayishyigikiye buko bo bandagazaga bopoza n'ibindi ibi ntago tubigarukaho ubwo rero wowe nubibona n'umukozi wa FPR nyine niwe wakoreshaga atuka abatavuga rumwe nayo ariko mwizerwa mwihorere azabibazwa ahubwo abarundi nibo bavuga ngo yimbe yigere weho wabuze nozano ndabona ni commentaire mwese mukomere cyane kubadafunga mari ko badafunga ngo mari kuri badafunga Mutesi wisaba nimbwa kuki badafunga Yolanda wavuze ko bazane umuntu bamuhekenye kuki badafunga Sadate Munyakazi kuki badafunga Tom Nairoti badafunga Gatare Rushyashya badafunga ni ibintu byinshi hano niza commentaire ziri wacu ndabona ari nyinshi cyane ariko dusinze kubona amazina sigaye aza ukabona nturi kubona amazina y'abantu neza G-Man ukabona nzi ukuntu ntuzi sigaye bigera ariko mwese abashyiraho commentaire mwese ndabashuje kane cyane kandi ndabashimiye twigarukire rero nyende kubanza gushimira abantu na commentaire zabo ko muza mugire abanyekongo ngo barashaka intambara n'u Rwanda nicyo turabivugaho hano abanyekongo barashaka intambara n'u Rwanda ntabwo iki ngiki rero ari ikintu kije uyu munsi ni ikintu cyo gisanzwe ari ikintu gisanzwe kizwi Patrick Muyaya ndabona ari wabitangaje u Rwanda kandi rukaba urwa gatatu mu bihugu biri ku isi itumbagira ry'ibiciro rikomeje kuzamuka igihugu ibaza ariko ibi ariko isi bihugu ifite kugira ngo u Rwanda ruza ari urwa gatatu rufite itumbagira ry'ibiciro rikabije biraterwa n'iki u Rwanda ni urwa gatatu yaba ari no mu karere ariko ni ku isi urumva ahantu tugeze nimurangiza ngo u Rwanda nabonye ari umuntu ari umusore wari gutabaza inzego z'umutekano ngo bamukubise inyundo ku munwa nabonye amenyo hejuru yarashizeho ntabwo biba byoroshye ubwo rero reka twikomereze n'inkuru zacu turebe ariko nabonye Kongo ejo bundi mu bihe bishize isinya amasezerano na Uganda ndavuga nti wa mubano w'u Rwanda na Zaire kera ku bwa Mobutu Sese Seko na Habyarimana Juvenal wimukiye hari muri Uganda bajyaho niho bagiye kujya baririmba tu mubano wa Kongo na Uganda bati Kisekedi na Museveni yaba baririmbaga bati umubano muri East Africa twese tubanye neza nta ntambara kuko ntekereza ko burya njya mbwira abantu ni ibintu by'intambara ibintu byo gupfa ubutegetsi ariko umuntu ubundi umuntu abaho kugira ngo abigende bite umuntu abaho agashaka ibimutunga bya bimundi bimutunga bikamufasha kubaho ariko nk'abantu baba bafite ibibatunga babona byarezana mara n'imyaka n'imyaniko bikarangiza ubuvivi n'ubuvivure bwabo bakiriho ukabona baracyarwana uvuga ukahita birababaje cyane nuko rero abanyekongo benshi barashaka intambara n'u Rwanda akomeza avuga ko umuvugizi wa guverinoma ya Kongo Kinshasa Ministre Patrick Muyaya yemeje ko abenshi mu baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bifuza ko iki gihugu cyajya mu ntambara n'u Rwanda maze bagaca icyo bita agasuzuguro karambiranye ibi Muyaya usanzwe ari Ministre w'itumanaho n'itangazamakuru yabivugiye kuri radio iri muzikomeye muri kiriya gihugu bita Top Congo FM Muyaya yavuze ko nubwo abaturage bifuza intambara n'u Rwanda igihugu cyabo gishyize imbere ibiganiro bya politiki bigamije gukemura ibibazo aho gukoresha amasasu yagize ati abanyekongo benshi bashaka intambara
bashaka ko dushyira iherezo ku bikorwa by'u Rwanda burundu. Iki nicyo cyifuzo cy'abanyekongo. Yakomeje agira ati twebwe turi muri guverinoma. Twebwe turi muri guverinoma turatekereza rwose ko perezida wa Repubulika atekereza ko intambara tari amahitamo meza. Kubera ko intambara igira ingaruka nyinshi, turi mu nzira ya diplomasi kubera ko dushaka gukemura ibibazo, ikibazo kimaze imyaka 20 cyarananiranye. Muyaye yavuze ko ibi mu gihe muri Loni, muyaye yavuze ibi mu gihe muri Loni havugiwe ko u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashobora kwisanga mu ntambara izasiga igaritse ingogo. Numva ukuntu bikaze. Muri Loni muyaye yavuze ibi mu gihe muri Loni havugiwe ko u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bashobora kwisanga mu ntambara izasiga igaritse ingogo. Leta RDC cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinje u Rwanda kurutera yifashishije yihishe mu mutwe wa 23 ibu Rwanda ruhakana, ahubwo rugashinja Kongo gukorana n'umutwe wa FDLR basangiye umugambi wo kuruhungabanyiriza umutekano. Ni inkuru ya Ndekezi Johnson mu kinyamakuru Umuseke. Hano Roni kubera iki yavuze ibintu Umuseke ku itariki 19/9/2023 saa moya? Kubera iki Roni yavuze ibi ngibi dusomye hano mu Museke? Loni yavuze ibi ngibi ahari itekereje ibiri kuba hagati ya Israeli na Palestina. Ikintu ntekereza sinzi niba Kongo yaratinye u Rwanda, yaratinye ubutegetsi bw'u Rwanda, kuko Kongo yahereye kera ni ikintu bavuze ndetse kinahabwa n'umugisha n'isi yose. Impamvu mvuga ko cyawe n'umugisha n'isi yose ni uko hari ibihugu byinshi byagiye bihabwira u Rwanda biti hagarika ibikorwa cyangwa se uhagarika inkunga ikoreshwa hariya cyangwa se uhagarika iriya ntambara nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ugasanga habayo n'uburyo bwo gufata ibihano ku rwego ku nzego mu buryo bunyuranye nk'uko byakozwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bigaragara rero yuko Kongo n'ubwo u Rwanda ruvuga ruti Kongo iratubeshyera, ariko ibihugu bimwe na bimwe cyangwa se niba ari byose cyangwa niba atari byose, ariko hari ibihugu byemera nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika birimo byemera yuko ibyo Kongo ivuga ari byo, ibi ngibi tubyemera. Niba ari byo byagombye kuba bimeze bityo bite? Niba igihugu cyarateye ikindi kugeza iyi saha, sinzi abafite abazi abaheruka mu mategeko mpuzamahanga uko bimeze, mutubwire cyangwa se muri komantere niba igihugu cyarateye ikindi gishobora kwivuna kuko cyatewe nacyo kikaba cyatera icyo kindi. Ese kuba Kongo Repubulika na Demokarasi ya Kongo yarabonye ayo majwi mu bindi bihugu byemeza ko bite waratewe ndetse bikanaza no kubwira u Rwanda, Kongo kuba itarakoze nk'uko Israheli yabikoze kuri Palestine, ngira ngo mwarabonye Israheli ibyiri gukora, nta wakwifuza iriya ntambara iri kuba hariya, kuko mubona ko ari intambara ku ruhande ati Hamas yateye muri Israheli yakoze ibi, Israheli yateye muri Palestine yakoze ibi, ejo bundi ari kujya impaka bati hari ibitaro byarashwe. Nabonye Urusiya buri kuvuga buti Israheli rekura amafoto ya satellite yerekana warashe bira bitaro bigakora ririya bara. Mbona perezida wa Afurika Yunze Ubumwe nawe avuga ati Israheli gukora ibyaha by'intambara hariya n'ibindi n'ibindi. Ubwo rero muri rusange wareba ukurikiye uko ibyo bintu bimeze cyangwa se uko biri kuvugwa, ukavuga uti Israheli niba yari ivunye kubera ko yatewe na Kongo yari kubikora, ahubwo wenda sinzi niba Kongo ari ugutera u Rwanda ari ugutinya u Rwanda ivuga iti nshobora kubikora niba ko baranantiye ahubwo ashiduka bageze Kinshasa, cyangwa se koko niba Kongo ishaka amahoro wenda ikavuga iti dukomeze mu nzira za politike, dukomeze tudefende tere yacu turwane n'uri waduteye, nta wamenye. Ariko se nanone tugarutse ku icyo ngicyo wenda tuvuge ko Kongo Kongo bavuga ko yaguze intwaro, Kongo yari yarakatiye intwaro bigira ibihano bivaho yemerewe kugura intwaro, irarundarunda pe irabigura bihagije. Gusa ibyo mvuze siko mbyizera, siko mbyemera, ahubwo nuko ni ukwibaza. Mu kwibaza rero namwe habari ho komantere zanyu kugira ngo turebe igisubizo ko cy'ukuri ni ibihe. Ariko kubw'ibyo ngibyo rero nkavuga nti
nibiri mu nzira politiki ivuga numva bose bahagombye guhuza politiki kugira ngo ibintu bigende neza abanyarwanda nanone ku ruhande rwabo bagahuza politiki yabo araba ari mu gihugu araba ari hanze bagihunze bari hanze bari hirya no hino ngo bijye bitandukanye bakavuga ati turakurira kuwe murongo kugira ngo natwe twubake igihugu cyacu tukagirana umubano wa Kongo nayo ikumvikana n'abakongomani nkuko nayo ivuga iti byagenda gutya bayo none ibihugu byacu bikongera bigasubirana bigahaha bikamererwa neza bigatunga bigatunganirwa ibyo ngibyo rero ndumva atari ikintu cyagora nta nubwo cyagora wariwe ahubwo icyo nibaza hangaha igihe hano twasomye muri umusake bavuga bati muyavuze ibi ngibi mu gihero ni havugiwe ko urwanda na Republika ya Demokarasi ya Kongo bashobora kwisanga mu ntambara izasiga igaritse ingogo intambara umviza gusiga igaritse ingogo ni kinyarwanda kivuga yuko bashobora kuzasiga intambara yangije byinshi na benshi kugarika ingogo namwe murabizi ingogo nuba mu kinyarwanda ari nko ku nukwangiza muri rusange cyangwa se kwica cyangwa se kugira gute ni intambara itoroshye ikomeye cyane intambara ikomeye cyane kiri hagati ya Isiraheli na Hamas hari yuko bihagaze ese aho wakwibaza uti izagarika ingogo za izo mu Rwanda zo muri Kongo nizo mu bihugu byose izo ngogo rero urumva tujuru yo bigara uko bigenda kose abasirikare bo bahanganye ku rugamba barapfa ibyo byo ni ibintu bizwi twarabibonye muri Ukraine tubibona mu ba Rusiya na rero kuba bahangana n'abasirikare barapfa ariko twibuke n'abaturage batari mu iyo ntambara nabo bibagiraho ingaruka hari abahunga hari abapfa hari ibisenyagurika ugasanga ibyo abantu bari bagezeho imyaka n'imyaniko byose bigiye hasi ukazongera gutangira azero ndetse hakabaho n'utsindwa agafunga cyangwa agafungwa cyangwa se agapfa ibyo byose ni zangogo baba bavuga bigaruka ibyo rero mu gukemura kugira izo ngogo zitagira zitagarikwa ni ibintu bireba abategetsi bari mu rwego rwo hejuru mwizo nzego za negotiation cyangwa se kumvikana abaturage bo hasi icyo baba bariba nka bariba cyane no kuvuga bati yaba ibi byari bibaye amahoro tukamererwa neza kandi ibintu bikagenda neza sawa sawa yaba mu bihugu byacu byari bigize amahoro twese tugahahirana tukagira ubuhahirane ikosa rero nabo riri ku baturage ikosa riri hagati y'abategetsi n'abandi ufite ikosa ngo ababurana ari babiri umwe abayigiza nkana hari uwigiza nkana ariko ikosa ntabwo ari ry'abaturage abategetsi bagomba kuberaho kugira ngo bareberire abaturage niyo mpamvu tujya tuvuga tuta abaturage nabo ku mbaraga zabo kuko nibo bashyira abategetsi ntabwo igihe cyose kiba kigomba gukomera amashyi abategetsi barebera cyangwa se bategereza yuko hagomba kuzagarika ingogo nk'uko UN ibivuga ahubwo abaturage inshingano zabo ni ukureba bati reka abategetsi niba byabananiye kugira ngo ingogo zizagarikwe tureba ababishoboye bashobora kumvikana bakumvikanisha ibihugu byabo ndetse n'ibindi babishyamiranye kugira ngo birenge nibubwirwa bakunzi bacu rero abadukurikira babari muri Republika ya Demokarasi ya Kongo babari muri Uganda babari mu Rwanda mu bihugu duturanye babari mu Rwanda babari mu Burundi n'ahandi n'ahandi kugira ngo bizaba byiza cyane kurushaho mu gihe cyose ibihugu byacu Rwanda Uganda Burundi hehe na hehe dufite bwa busabane rwa rukundo ruzira imbereka tubanye neza mu mahoro ndetse tubanye neza mu bwisanzure mu mutekano nyawo nuko rero hano hari inkuru twari twavuze yindi kubyerekeranye n'ubukungu bwano mu Rwanda Rwanda ruri kuvuza rwose ku mwanya wa gatatu mu bihugu twaje ku myanya mu bihugu mu myanya ikennye mu bihugu bikennye tuza mu bihugu bitishimye tuza mu bihugu abantu bamerewe nabi bahangayitse dore rero ka gahinda gakomeye aho gaturuka none se igihugu cyaba ari cya gatatu ku isi nibura si ni cya gatatu muri Afurika Afurika ifite ibihugu mirongo ingahe ubanze ubitekereze noneho byageze ku isi isi ifite imigabane ifite imigabane ifite Uburayi ifite Amerika ifite Afurika ariko u Rwanda rukaza rukaza ari urwa gatatu bivuze ko ari urwa gatatu ku isi rufite abaturage bashonje ko yize ubwoba reka ubuvuze ko mu Rwanda hari inzara wabihane ubuvuze ko mu Rwanda hari ni za commentaire ndi kubona ku inkuru nyinshi baraje babihakane
reka turebe igihugu cy'u Rwanda hita wumva ko ari igihugu cyagaragajwe igihugu cyagowe cyane kandi koko nimi yare ituruka no mu Rwanda nayica marenga ibitaro by'indera byabuze ibyakiriye abantu baba bakeye nako baba benshi cyane none bikeneye no kwagurwa kubera ko abantu bagenda biyongera muri batanu muri batanu umuntu umwe afite uburwayi bwo mu mutwe muri kubyumva muri 55 barwaye muri mu mutwe muri 550 barwaye mu mutwe mu 5000 nukuvuga ngo muri 5 umwe arwaye mu mutwe muri 500 ubwo ni bangahe ni 10 mu 5000 ni 100 mu 500 ni 1000 niba ndi kubibara neza sinzi ubwo uri kumva ko abantu hafi babiri ni 2 ku 10 ahari niba bavuga umwe muri 5 niba 2 ku 10 bararwaye nukuvuga ngo barenze kimwe cya 10 babiri ku 10 20 ku 100 niba umwe muri 5 arwaye mu mutwe 20 ku 100 ry'abanyarwanda barwaye mu mutwe ubwo uri kumva muri 12,000,000 z'abanyarwanda ni bangahe shyira kuri 20% urambwira ibyo uri bubone ngumva umubare w'abanyarwanda bose bafite ikibazo cyo kurwara mu mutwe ndumva mbere hari twari tubibaze nabo ariko ngo ndumva byumvikanye neza ibyo narimbaza ubwo naringabanyije imibare wasanga abakoze inkuru bambwira bati turakurega ko watubije inkuru yacu ngira ngo ubu ndayikosoye tubyumvikaneho rero ese kibitera ko tugera twerekana influence politique zose cyangwa abantu benshi burya yo wize wakoze wenda abantu nk'abantu mwenze cyangwa se mwashigisha ikigage cyamukenga inzoga umutobe mwabonye ibintu mushyira mu itumusemburo cyane ibyo bita catalyseur mu gifaransa no muri chimie ni catalyseur hari catalyseur yongera reaction umuvuduko kugira ngo ibintu byihute hari nigabanya ariko hakeneye catalyseur igabanya aho kugira ngo habeho catalyseur yongera ibibazo reaction nyine ni ukuvuga niba utaze umutobe ugashyiramwo imbetezi uza wabaye inzoga uzanywa inzoga ntagazameze nk'umwe umutobe u Rwanda rero ku mwanya wa gatatu ku isi mu bihugu byugarijwe n'izamuka rikabije ry'ibiciro by'ibiribwa raporo nshya ya banki y'isi yashyize u Rwanda ku mwanya wa gatatu mu bihugu byugarijwe n'izamuka rikabije ry'ibiciro by'ibiribwa ku isi iyi raporo ivuga ko izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa mu Rwanda rihagaze kuri 15% inyuma y'ibihugu bya Misiri iri kuri 36% na Lebanon ya mbere ku isi ibiciro by'ibiribwa byazamutse 44%. Ibi bihugu biri mu 10 bya mbere ku isi harimo Turkiya ifite 14%, Sierra Leone na Ghana bifite 12, iyo bita Malawi n'u Burundi bifite 11, urumva nono cyo kimwe na Bahrain igiciro cyazamutseho ku 9. Urumva u Rwanda ukuntu ahantu ruhagaze biteye ubwoba mwabagabo top 10 country hit ibihugu bifite ikibazo cyane gikomeye kugerekeranye n'ibiribwa haza Liban ifite 44, Djibouti 36, Rwanda 15, Turki 14. Abarundi bari inyuma yacu cyane, Abarundi bafite ibiryo kuturusha kuko hagati yacu Abarundi ni abamucenda ku isi, ntabwo za Tanzania zigaragara, za Uganda ntizigaragara, urumva ko dukomerewe cyane cyane. Ariko ibaza ariko igihugu bitatu ku isi dufite ikibazo, ni ukuba niba dufite ikibazo kizamuka cy'ibiciro, dufite ikibazo cy'ubukene, imirire mibi n'ibindi n'ibindi. Banki y'isi muri raporo yasohoye ku wa mbere tariki ya 16 kwakira 2023 yavuze ko byibura 57 n'ibice 9% by'ibihugu bifite ubukungu bwo hasi izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa riri ku mpuzandengo ya 5%, ndetse iyo mpuzandengo ikaba iri no mu bihugu 86.4% biri mu cyiciro cy'ibifite ubukungu buciriritse. Ni mu gihe byibura 62% by'ibihugu bifite ubukungu bwo
ku rwego rwo hejuru ibiciro by'ibiribwa byazamutse ku mpuzandengo iri hejuru ya 10%. Muri rusange ibihugu byugarijwe na kiriya kibazo byiganjemo ibyo ku mugabane wa Afurika, ibyo muri Amerika ya ruguru, iby'amajyepfo, ibyo mu majyepfo ya Aziya, Uburayi na Aziya yo hagati. Banki y'Isi ivuga ko muri rusange izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa ryazamutseho hejuru ya 75% mu bihugu 163 yibanzeho ikora iriya raporo. Iyi banki isobanura ko nk'igiciro cy'umuceri cyatumbagiye nyuma y'uko muri Nyakanga uyu mwaka Ubuhinde bwafashe icyemezo cyo guhagarika kohereza mu mahanga umuceri utari uwo mu bwoko bwa basmati. Ni icyemezo cyateje impungenge z'uko ibihugu bya Burumani na Philippines nabyo biri mu byoherezaga mu mahanga umuceri mwinshi nabyo bishobora gufata icyemezo kakiriye. Izindi mpamvu iyi banki itangaza ni imihindagurikire y'ibihe ndetse n'amakimbirane yo hirya no hino ku isi, by'umwihariko intambara y'Uburusiya na Ukraine yateje ibura rikomeye ry'ibinyampeke. Hano ndabona ari inkuru rero ya Nuza, ndabona ari inkuru ya Bwiza Pwekom, ariko mu Rwanda ngewe kuri ibi ngibi nubwo bavuga bati ikibazo ni intambara za hehe ni iki mu Rwanda, turebeye ku byacu nyirizina iritumbagira ry'ibiciro cyangwa se kubura kw'ibiciro hano mu Rwanda, bavuga yuko haba hitumbagira ry'ibiciro kubera ko nta bihari, kubera ko nta byeze, imyaka ikabura kubera ko nta yari ku isoko. Ni ukuvuga ngo rero ibintu bibura ku isoko kubera icyano mu Rwanda. Nubwo hano bavuga ngo intambara zo muri Ukraine n'ibiki, ariko tugomba kureba intambara ziri iwacu mu bihugu byacu. Mu bihugu byacu, mu gihugu cy'u Rwanda dufite amahoro kubera ko nta sasu riri kuhavugira mu imbere, ariko dufite intambara hagati yacu mu gihugu. Tuhere ku baturage, umuturage niba yubatse inzu ye ayizamuye yagira hagati bati cyangwa se amaze imyaka ashakisha yarishwe n'inzara ari kugenda rundarunda akazu, mu gihe hagombye kugurisha wenda ngo yunguke ajye kugura handi ya amafaranga asaguye ayakoresha indi mishinga, ugasanga barayisenye. Aho ngaho hariho guhomba k'umuturage. Ikindi kandi gutumbagira kw'ibicuruzwa niba dushingira yuko nta bihari koko, niba ko umuceri utacyoherezwa, ariko twibuke ko mu Rwanda bafashe ingamba zo guhinga umuceri cyane. Bafashe ingamba zo guhinga umuceri cyane. Numvise cyangwa bavuga ngo impamvu ngo wabuze ngo nuko bawujyana muri Republika ya Demokarasi ya Kongo no muri Burundi. No, niba koko bawujyana muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, hagombye kuba ari ikiva muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kiza gusimbura wa muceri. Yaba ibishyimbo, yaba amateke, yaba n'ibindi n'imyumbati. Mu Burundi nabo niba ujyayo, hari ibyahagombye kuva mu Burundi biza mu Rwanda. Ni ibikize ko tuzi neza uko mu Burundi bimeze. Ese ibyo koko byaba ari byo? Ikindi kandi twibuka yuko ibiribwa bibura mu Rwanda atari kubera intambara yo mu Rusiya no muri Ukraine, ahubwo hari ibihingwa gakondo twagombye kureba niba ibyo bihugu biri kwanga gutanga umuceri. Nuko bizi ko wabuhera umuceri iwacu hera ibijumba n'imyumbati, cyari igihingwa ngandurarugo abanyarwanda bari bamenyereye. Hakera ibikoro, hakera amateke, hakera ibishyimbo, hakera soya. Ibyo ni ibintu byagombye kwitabwaho kurusha n'ibyo byose dutekereza ngo ibishanga tubifate tubiharire iki ngo duhinge mu bintu zama. Wakwemera ukajya kugura isukari hanze y'igihugu, ariko hari ibihingwa biri buremira abaturage kuko bose n'ubundi batanywa isukari. Icyo ni urugero rwa mbere mvuga. Gufata igishanga gihingwa namo n'abaturage ibihumbi n'ibihumbi ukagishyiramo isukari kandi ibisheke kandi yasuka rya bisheke musaruro wabyo isukari ntinaboneke, ugasanga imirima yose ibishanga byose bati ni iby'imiceri kandi wa muceri ntuboneke mu gihugu, kagumya gutumbagira. Kuko uzareba umuceri, urasanga umuceri uraturuka Pakistani wahagera mu Rwanda, ugasanga umuceri wo mu Rwanda urajya kuguramo uturutse muri Pakistani, kandi Pakistani waje mu ndege, waje mu mato, wagize gute? Ukibaza uti ibyo byo byunguye iki umuturage? Kubera ko yahinze wa muceri, yamara kuhinga ukajya mu mashyirahamwe, yamara kujya mu mashyirahamwe ukagira ahantu ugomba kuzashyirwaho igiciro. Ariko umuturage akoze ya politiki yo guhingira urugo agasagurira isoko, abaturage bakwihaza mu biribwa. Urumva ko ari ukuntu bigenda byanze bikunda. Hagakubitiraho rero ibi ngibi byo gutubura imbuto cyangwa se kwegeranya ubutaka, ya politiki twagiye tuvuga, bakabahereza imbuto, bamara kubahereza imbuto ntimere. Icyo kintu naze ntabwo twakibonye, imbuto ntimere. None zitameze wagize ngo uzeze ikigori nta kiza ari kimwe zagihenda uko azashaka kuko ibindi bitazaba byeze, cyangwa se bamwe bakabirandura byari bigiye kwera. Ntaho twabonye se bagiye barandura imyaka yabo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero dufite byinshi bibuza ibiribwa mu gihugu. Si ukuvuga ko Abanyarwanda ari abanebwe, ntituvuga wenda ngo imvura yagize gute. U Rwanda, Abanyarwanda bafite uburenganzira bwo gukora bagahahi,
ingo zabo zigasagurira amasoko ibihugu duturanye bigafungura intambara zigahagarara yego ni intambara muri Kongo nayo ntiyoroshye byahereye Uganda uko byatangiye Uganda igafungura East Africa uko amategeko yayavuga nuko abantu bagomba gukora urujya n'uruza bose bakagenda bagahahirana bakagira gute urwanda ni rwo rwabyungukiramo kurushaho nabandi ndumva rero ibyo nibyo twaganiriyeho reka tubiganishe ku musozo tubashimire cyane uburyo mukomeje kudukurikira tukomeje kuvuga abantu benshi ngira ngo nk'inkuru babona ko bavuze bati umuntu avuze kwinzara ihari bya bibindi bindi ariko bafite impamvu uko bavuze bati bya bibindi bindi nuko baba bibona yuko bya bibindi hano rari Kigali hari Kigali ni kaga rnews.com ndabona aho umuntu ushinyitame ugize wasabyerekana uburyo ngo araye gutabaza inzego z'umutekano nyuma y'ukubitwa n'abajura amenyo bakayamara ntabwo inkuru ndi bugaruka nuko nisomeye titre uko ikiganiro nateganyije kirangira ngano uko ari akari gaciyemo Imana nayo ikomeze ibarinde kandi Imana ikomeze ibane namwe ndabakunda cyane ni mwizero wa Silver President PS imbere kuri Kigali mu Rwanda ikiganiro rero ni ryari nakagaruka ikomeze umuntu wagerwe n'ibiganiro byacu Imana ibarinde.